Igisirikare cy'Abanyamerika gifatanyije n'ikigo cy'ubushakashatsi DARPA ngo cyaba cyarageze ku ntego zo gukora abasirikare bafite imbaraga zidasanzwe ndetse bafite uburyo bwo kumenya no kumva mu buryo burenze abantu basanzwe badashobora. DARPA itangaza ko uburyo bagiye kwifashisha ari uburyo buzahindura amateka ndetse bukongera imbaraga ku basirikare b'Abanyamerika, kandi ko ntacyo bizahindura ku mikorere isanzwe yabo ndetse ko batazahinduka ukundi, ahubwo bazaguma ari abantu basanzwe. Direkteri w'iki kigo DARPA aratangira dusobanurira uko bazajya bakora. We're always looking to see where the frontiers of science are generating amazing new innovation. Buri munsi duhora tureba kandi twiga uko twakoresha siyansi tukazana ikintu gishya kandi cyiza. Ndakeka kandi ko icyo tuzazana kizabatungura. Ibinyabuzima ubu biri kuduha ibitekerezo byinshi ndetse n'ibimenyetso. Tugiye noneho kwifashisha ubwonko, ntabwo ari kugira ngo tubwangize, ahubwo tugiye kubuha imbaraga zo gukora neza haba uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. Iki kigo cya DARPA kikaba gishaka gutangira kwifashisha ikoranabuhanga ryabo kugira ngo bakoreshe abasirikare mu mirwanire yo hejuru. Ubu buryo bukaza busaba ko bohereza amashanyarazi mu bwonko bwa muntu bifashishije akuma kazaba karimo, ubundi bakabasha gukoresha umuntu ibintu bigiye bitandukanye ndetse na ubwe akaba yabasha nko kumva indimi nyinshi, kuba yabasha kubonera mu mwijima, kuba yabasha gukurura ibiri kure, kuba ibintu biri kubera mu byumba bya kure yabasha kubyumva neza. Umuntu kandi akaba yabasha kwibuka ikintu cyose yabonye n'ibindi byinshi cyane ubu buhanga bushobora kuba bwamufasha kugeraho. Nguko rero uko abasirikare bazajya bakora bitewe n'ubushobozi bushya bazahabwa n'ikoranabuhanga rya DARPA. Iyi programme ikaba yitwa Targeted Neuroplasticity Training cyangwa se TNT. Iyi programme kandi ikaba ari nayo izafasha ubwonko bw'uwayishyizwe mu mutwe gukora neza. Ikindi kandi ngo bifasha no kongera uburyo bwo gufata mu mutwe. Aha bakaba bongera imikorere y'agace kitwa synaptic plasticity, ubusanzwe kaba mu bwonko, kakaba kazwiho ugufasha umuntu gufata mu mutwe. Iyi programme kandi ya TNT yashyizwe ku mugaragaro umwaka ushize, none kuri ubu ikaba igiye gutangira gukoreshwa. DARPA itangaza ko ubu buryo buzanafasha abasirikare gufata mu mutwe indimi nyinshi, ku buryo aho bazagera hose bazajya babasha kuvugana n'abantu mu buryo bwose bushoboka. Iyi programme kandi ikaba yaratwaye budget y'amafaranga agera kuri miliyoni 5,800,000 by'amadolari. Iyi programme ya TNT ikaba igiye kugeragezwa mu gihe kingana n'imyaka 4, ndetse DARPA ikaba iyemeza ko ubu buryo buzazana impinduka kugera kuri 30%. One of our programs was revolutionizing prosthetics, and it set out to give our wounded warriors who had lost limbs in these terrible violent incidents overseas. We wanted to give them a better option than a simple hook. Imwe muri programme twari dufite umwaka ushize harimo nko gukora umubiri uzasimbura umubiri w'abakomerekeye ku rugamba, ku buryo abasirikare bacu batazongera kugira ikibazo. Twashakaga kubaha icyizere kirenze gufata imbago, ahubwo tukabakorera amaguru yo kugendesha, kandi ayo maguru akorana n'ubwonko. Ibyo ntacyo byabatwaye n'ubu birakoreshwa, nibyo tugiye kuzana rero bizakora ndetse neza. Ni byiza ndetse birananeziza kubona dutanga icyizere ku ngabo zacu. Tiny little chips that pick up her neural signals, and she uses her thoughts to control this sophisticated mechanical arm. Now, it's so exciting to think about what kind of. Ngiri rero ikoranabuhanga iki kigo cya DARPA kigiye kuzana cyo kugira ngo rihindure abasirikare basanzwe bajye bakora ibidasanzwe kugira ngo babashe kuba barwana neza mu gihe bagiye ku rugamba. Kuri ubu hashyizweho itsinda ry'abantu bashinzwe gukurikiranira hafi abavolontere bazabanza guterwamo iryo koranabuhanga. Izi nzobere zizava muri kaminuza zitandukanye nka Maryland, Wisconsin ndetse na kaminuza ya Wright State. Iri tsinda kandi rizareba ku myitwarire y'abasirikare bazaba batewemo iryo koranabuhanga, barebe imivugire yabo, barebe kandi n'uburyo bafata ibyemezo, ku buryo banareba niba nta ngaruka cyangwa nta kindi kintu byakwangiza ku bandi. Ibaze nawe niba wari usanzwe ugira ikibazo cyo gufata mu mutwe bikugoye, noneho ukabona ikintu cyagufasha kujya ukora byose bisa nko kwatsa itara gusa. Biragaragara ko ubu buryo buramutse bukunze byakemura ibibazo byinshi. Abahanga mu bumenyi bw'ubwonko bo bavuga ko ubu buryo buramutse bushobotse
ko byatanga imbaraga ku bwonko zitandukanye harimo nko kumva neza nibiri kure mu buryo budasanzwe ahango akaba hifashishwa icyitwa cochlear implant bishobora gufasha uwahawe uburyo kumva ibiri kure mu cyumba cyo hasi aramutse ari nko muri etage ya gatanu ubu buryo kandi ngo bwanafasha abantu bafite ubumuga bwo kutumva bakabasha kumva neza cyane atari amajwi gusanzwe gusa kuko ngo banakumvana za sound wave ni ukuvuga ko bajya nko mu nyanja bakumva imivuganire y'amafi ndetse n'ibindi binyabuzima byo mu mazi ndetse bakaba babasha no kumva n'ibindi bigiye bitandukanye yewe ngo ubu buryo ngo usha no kuzafasha ikiremwa muntu kumenya niba hari ikindi kiremwa cyaba cyari mu isanzure ibyo bakunze kwita extraterrestre kuba umuntu rero yabasha kureba ibiri kubera mu mwijima nabyo ni ikindi kintu umusirikare wese waba watewemo irikorana buhanga iyi programme ya TNT yabasha kugira ikigo gishinzwe ubuziranenge ku isi FDA cyemeje ko ubu buryo bwahindura imikorere y'ijisho hifashishijwe ocular nerves umuntu akaba yabasha kugira ijisho rireba nk'iry'ipusi ku buryo yabona rayon infrarouge mu gihe cya nijoro akaba yabona ibiba neza atarinze gucana itara Ikindi kandi irikorana buhanga rya TNT ryafasha umusirikare waba waritewe mu mutwe we ngo nukubasha kubona neza utuntu duto ndetse n'ibiri kure cyane aha ni ugushyirwa akantu kujisho gakora nka rinete ariko gakorana n'ubwonko hanyuma umuntu akaba yabasha kubona neza cyane haba utuntu duto ndetse n'ibiri kure mu buryo bukabije bikaza hafi ku buryo wabasha kureba ibibera mu nzu hirya wibereye nko hasi ukagirebera mu idirishya maze ukabona ibiri kuba byose Ikindi kandi ngo nukumenya imibare mu rwego rwo hejuru ku buryo umusirikare wari we wese yajya atwara amato y'intambara ndetse n'indege z'intambara atarinze kubanza kubyiga ahubwo gusa yifashishije ubwo bumenyi yabahawe n'akaga programme Ikindi nukubasha gukura ibintu bibitse muri mudasobwa ukoresheje ubwonko bwawe ahangwa yifashishijwe icyitwa motor memory ni uburyo bwo kuzajya umuntu abasha gukura dokima kuri telefone no kuri mudasobwa ye yifashishije ikoranabuhanga rya drapa ntago ari ibintu bisaba yuko ubasha guterwa ibindi bintu mu mutwe ahubwo ngo gukora kuri mudasobwa cyangwa telefone yawe gusa ngo byabihagije ngo ubashe kumenya ibirimo ngira ngo rero biragaragara ko ugendeye kuri ubu buryo umuntu yabashe gukora byinshi ndetse bitangaje kandi ko bibaye ntangaruka bifite ku basirikare bazabikorerwaho byateza imbere ikiremwa muntu muri rusange ibi bikaba bije bikurikira uburyo bw'ikoranabuhanga bwashyizwe ku mugaragaro mu minsi ishize bwo kugira ngo umuntu abashe kujya abasha gusoma mu mitekerezo bya mugenzi we yifashishije mudasobwa batari ahantu hamwe ndetse atari kumenya ibyo atekereje gusa ahubwo akaba yabasha no kumutegeka ikintu runaka akora Banyarwanda batura Rwanda hehe ni kibazo cyo kugurisha kugura cyangwa gukodesha ubu igisubizo ni Auto House Limited muri Auto House Limited turanga amazu yo kugurisha no gukodesha tubafite ibibanza byiza ahantu heza ushobora kubaka inzu yawe kandi tugufasha no kubona autorisation de bâtir utibagiwe nuko kandi tuguha plan y'inzu yawe muri Auto House Limited kandi turanga imodoka nziza cyane zo kugura cyangwa gukodesha kuri wowe ushobora guhura n'ibyago imodoka ikagupfiraho duhamagare tukohereze breakdown tuguhe n'imodoka uzajya wifashisha kugeza yawe ikize ahasigaye rero wowe ugurisha tugane tugukorere service yihuse wowe ugura kandi cyangwa ushaka gukodesha nawe tugane ubundi tugufashe byihuse ku bindi bisobanuro ushobora kudusanga kuri @autohouse.rawa cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone nimero 0788 980 784 ushatse kandi wadusura aho dukorera ku gisozi haruguru y'agakiriro muri etage iri hejuru ya Laika Supermarket ikaze muri Auto House Limited ubumenyi nicyo kintu cyakubeshaho uyu munsi bikaguha n'icyizere cyo kubaho neza ejo hazaza kwiga ibizakugirira umumaro bituruka cyane cyane mu mahitamo ukora uyu munsi inzozi zawe zizaba impamo ejo hazaba hashimishije nuhategura uyu munsi tangira wiga amasomo mpuzamahanga yo gutegura filime no kuzitunganya kubaka imbuga zo kuri murandasi n'ibindi bijyanye n'ubuhanga bugezweho iyandikisha nonaha mu ishuri rya IBTC and Design School bakwigishe byose ku giciro kingana n'urwara hamagara nimero y'ishuri kuri 0788 54 32 02
cyangwa usure uruga rw'ishuri rwa wa3@ibtcfilmschool.com. Wanasurira ishuri mu nyubako ya City Plaza iri mu mujyi wa Kigali rwagati. Ukazamuka muri etage ya kabiri bakakwakira n'ubwuzu. Tubahaye ikaze.